indirimbo yitwa Nareme wowe cyo gerakiri kwa afashwa kana bari Mokensi uyu nguri yaje nka Shengiro Aline cyangwa se Aline Sano n'umukobwa atangira indirimbo muziki ari muri korali y'abadivantiste umunsi wa karindwi ari abadivantiste ra mwagiye bona video z'urimo kuri ndirimba cyane mwagiye muzibona hanyuma nyuma gusaza kuyivamo buranga bwaje kuva muri korali bitewe no kongo amuvandimwe akoze accident ama yirize ko korariza kumufasha ako ni yamufasha ahita avuga ati ndi kuri mari giki ahita iva mu kongo ko hematanje ni umuntu kinyo kuri ahita gusupport niba bayise bafata umwanzuro kuyivamo muhuje ibikorwa byo mu mwuka abantu muririmba n'abantu mutoza buriya ngo uririmbye neza abasenze karine nese ubwo wasenga izo nshuro zose utafashe umuntu kandi imana ikubwira ngo imana ibanira mu mugenzi wawe Imana ni ukundo n'ishimba rya imaze kugukora kitari ni ari business ntacho nta mafaranga yo gukora imana nta iwa uri gukorera ari ufarisere yabonye gukora batengushya bitama kubivamo hanyuma atangira umuziki wundi 2018 gutyo nibwo atangira umuziki akaba yatangira no naririmba muri bura Sano n'uje kureba muri mu hotel akomeye cyane barimo yaririmbaga n'abarimo ba Hope Hope irakoze baririmbanye cyane bura batigitanye imihanda cyuro nyinshi bari muri za seri da hotel ya ndumwe wanzi kaza afite ijwi ryiza afite imiririmbire myiza nakunze kuririmba cyane dore ko mwagiye mubona mu marusha makomeye cyane no ku rwego rw'isi mwabonye muri The Voice Africa yaririmbyemo yagiyemo nubwo bitahise bikunda hanyuma none yitabiriye festival zikomeye na festival yagiye mu minsi yashize yabereye muri Namibia hari ku mucanga hari ngutayo hari muri Namibia ndumwe mu bahanzi kazi bakunze cyangwa se impano yabo yishimiye n'abarimo Femi Uno Femi One wo muri Kenya banakora indirimbo yitwa Controller bayisubiranamo hanyuma n'uyu muhanzi kazi none bafite ibigo amaze kujya mu bijyanye na award yagiye yukana dore ko umwaka ushize yibutse ibihembo bigira kuri bibiri harimo ibya Ima Awards yegukanye indirimbo yako ihuriweho iriya yahuriyemo na Satibi Satura Mabafu ndetse na Fik for Maker indirimbo bakoze mu minsi yashize yegukanye igihembo cy'indirimbo ahuriwe mu yabaye nziza mu ndirimbo zari umwaka ushize muri Isangura Music Awards hanyuma muri The Choice nabwo yegukanye igihembo cy'umuhanzikazi mwiza mu mwaka ushize 2023 The Choice Award so ubona ko ibikorwa bya Lyne Sano ni bimeze neza ahagaze neza mu minsi yashize yabaye indirimbo nshya yise Head mugomba no gukurikira irimo amashusho meza ubona ko nyine urwego rw'urugendo rwizamuka buri mwaka uko atangira aririmba Nareme wowe nuko aririmba ubu ngubu muri iyo ndirimbo Head mwanywa yamaze gusohoka mu cyumweru cy'umweru ubona ko harwega amaze kugira cyangwa se target afite atariyo mu Rwanda gusa n'umuhanzi kazi ubona ko twari ibintu bye neza nubwo adafite wenda management nini cyane cyangwa se ubona ko rimwe na rimwe rirya kimara arayikeneye akeneye management izi kuinvestinga mu buryo we arenga ikiciro cyo kunyine kwirwariza akirwariza audio akirwariza video akirwariza promotion akirwariza outfit akirwariza ibitaramo akirwariza ibintu nyine akaba nibura kuko ari nisanije ibintu byose bikenewe n'umuhanzi ushobora kubrandinga n'umuhanzi kazi ushobora kubrandinga muri aka karere akaba umwe mu utinyitse kubera voko n'umuvokaliste mwiza dufite muri Rwanda kuko umuntu ujya muri The Voice akagarukira mu cya cyiciro baririmbaga mu buryo bipfutse bateye umugongo bajaje bateye umugongo yavuyemo kubera vote ariko abajagizi bari bamwemeye amajwi aba make kuko hano ntabwo twamutoye urabyibuka neza ko byose gana ibyo gushyigikiwe ibyo gutora ko abanyarwanda Rwanda byo bashobora ntabwo yawe nabimenye ni ukuvuga gusa nta ariko nago rabimenye nabo ko umubare munini mana bari muri nabo abantu baketse wende wundi kwitegereza mu kwa n'ubwo simenye ahubwo ntaga abantu hano bagira umumaro mu bintu bya TV bifite umumaro ntibabijyamo ariko ntiyaze mu gatanya barabimenye uribuka umumisi wagiye muri Miss Woda yambaye ikanzu ukuntu bamuharambye kuri social media ni Miss Grace ya kanzu yari yambaye ukuntu uri kuko byambaze nk'ukwezi bavuga ngo reba ikanzu yagiranye babyitayeho uribuka umukobwa wa murari na wafotowe kamera ikamwerekana imyenda y'imbere yazamutse uribuka ukuntu byasakuje ariko ibizima ntabwo bisakuza kuriya nyine ngo wenda bavuge ati kadutore dusapotinga Lyne Sano yaragiye arataha rero kuganyimba mbona afite management yagira ahantu harenze aho ari ubungubu kuko umuziki uravuna audio ya miliyoni video ya miliyoni nyeshanu promosiyo ijyamo miliyoni zingahe kwambara imyambaro ibitaramo byabaye ni ngombwa ko bamuhamagara cya management hari biba ntabimenye ntabwo afite umuntu umushakiye amasoko sosiyete wenda ngo ajye gushaka abasponsors biyamamariza urumva ibyo bintu byose bituma umuhanzi urenze
aguma ahantu wakwita ko ari hamwe ntabashe kuba yagira icyo ubwe ageraho mu buryo bw'iterambere bw'amafaranga niyo narwa rugana ntibigira icyo rugero kubera ko wa muhanzi ntago yagurowe inzi ya muhanzi agurowe inzi n'uruganda ruragurowe n'umuryango uragurowe inga uko urumva mu gihugu ubundi dufite nta bundi ntago navuga ngo dufite umuhanzi kazi uri ku rwego dukeneye cyangwa se twavuga watangiye kwataka isoko mpuzamahanga ry'umuziki ubu ngubu nta uhari kandi babikora baraba barenze ubushobozi bwo kubikora kuko abo bantu bashiba tuzana abatemuzi nta kintu barusha nyine sano Ufashe indirimbo album y'indirimbo 10 Zarenga iri album yitwa Rumuri iri indirimbo zingahe 10 zingahe bina yisubizemo turebe Rumuri zira ni 10 uhoka 12 fata indirimbo 12 ukube miliyoni enye ni miliyoni 60 na zingahe fata indirimbo imwe ukube wenda miliyoni 5 ushyizemo n'ama promotion no kwambara miliyoni 5 Niho hita wumvira utagomba kurenganya umuhanzi ngo ntago yasohoye indi mucyane ntiyakoze video none si ubundi arazikora kandi ubundi nyine yungukire ko akeneye kubaho hirya y'ibyo rigakeneye kubaho zimwe ni 63 tuzavamo inzu yabamo imwe sahubwo uhinda imwe iri ku isanadi y'umuhanzi niyo mpamvu uzabona hano umuhanzi akora album bikarangira nta video akoze za album cyakoze imwe bikarangira nta album nta album launch ibayo bikarangira nta tour ya album ibayo kuko nta bushobozi nta rwo bashobora mu bashaka gushira mu bushobozi nabo dufite ibigo bitari bivuga ngo ari ne sana koze album itwa rumuri ngiyewe ndi ruganda runuru reka muhe miliyoni 100 nzenguruke tour nishakira abatera nkunga nyasaruri ntago tubafite abantu ibigo birahari ariko ntago byandase ngo bizozo ntago bizo business ibyo bigo ni bibereye mu kujyana ibyo bizaje kwishakira umuhanzi cyangwa umuhanzi n'uzaje kubashaka bira ahantu kugira ngo ngiye gutanga mituweli ahantu kujya ibone inkuru na visibility none si ibyo bigo ahantu kujyana wabaye ibizango batanze kawunga eshatu kawungenye itangaza no kuri gahurura riga fotora umuhanzi wajyana nawe ka rapport uwo muhanzi wajyanye na se urumva bita ngo urabona nga abanyeshuri ngo babuze ni forme bakadude ni forme ebyiri ntago nyine bandastinga business y'umuziki bavuge ngo iyi rumuri twakora miliyoni 30 turasuramo miliyoni turayigura miliyoni 50 nta kibazo tuzavaramo miliyoni 200 mugiye batayumva iyo industry y'umuziki umuhanzi watabajyana akabajyanira projet y'ibintu agiye gukora bakamushora bimwe ugomba gukora ibyo bintu akintu umuntu w'umukora kuko ntago aza producing art ngagiye no gukomanga
mwisi bavuge ngo none se twakoze iyi campaign ntago bimureba ahandi hantu muziki watimbira umuhanzi w'iki mureba ni art yo kwihamira muri studio na gym agakorizwa agakora shape akaba ari mwiza asa neza aririmba neza none we venke rukajyana za proposal cyane ko sana afite mu kigo kitwa Airtel yasana arasa neza cyane ni mwiza cyane afite shape nziza ona niko gym azi ona ka keeping shape yine urabona niba dufite Airtel ya kaba yafite umuntu ujya na propose mu Airtel akavuga ati none se ya album yangiye tubyaza umusaruro guti kuko rimwe sano ni muhanzi kazi dufite uzi stage urabona ni muri vibe yambaye neza uzi gukora amakuru mwiza w'umuvokalist uririmba ahantu w'abasirimu ama event ari umuntu ari ngimbye mu hotel akomeye n'ibiro bikomeye n'ubu ngubu uzasanga ngo yagiye pari ngo mukantu ka event yeje mu nama uzamusanga hano muri mu nami ihamba yabere muri convention yo kuririmba bivuga ngo afite management yako yadiringa n'ibi bigo bikaba bimubyaza umusaruro nyine bibyaza umusaruro ibihanga no ariko afite David Pro yakoze ya producer Nyinshi no ari wo kumufasha umu producer umuntu akoze project ya production na series ari marketing akoze project ya I am the future ubu siri yarayibitse ninde wayibenefitize mu ngo bakaba afite imodoka ya 1000 atagendamo mu Rwanda mu mujyi wa Kigali ya Range Rover Sue ufite inzu abamo kwirebero ufite visa yo kujya gutembera muri Foundation none se ubwo projet wese n'ufite projet bitse niba ni projet uzi projet bitse nizo teganya mu mutwanyu birimo ari neza rero urumva ko akeneye amaboko yanyu y'abashora mari bandi cyane kandi ege mushoma shokoto atumva na ni akareba ababizi ariko akareba umuntu wabizi akamubura akamubwira ati tutabigenze ku kigo tukore iki niki niki cyane ko nyine abona ko Sano aho mushaka yahagera Sano n'umuhanzi watwara Grammy Award mwabishaka yatwara Afrima yatwara BET aba bahanzi bose nakino murusha tubona hano ku isi nta na kimwe azicyonyeza zigi France n'umuvokaliste nyine urukuru mpuzamahanga cyane kabisa.